Reka tubashimire mwese abo dufatanije muri uyu mwanya tuganirira hamwe ijambo ry'Imana nkuko bababwiye. Ninge tugiye gufatanya kwiga ikigisho kibanza. Mbere yuko dukomeza, reka tubanze dusenge. Data wa twese uhoraho uri mu ijuru, turagushimye muvyeyi wacu, tugushimiye kurinda n'ibitangazo tugirira uko bwije nuko bukeye, kurikiranya imibereho uko tubayeho, ibyaha n'intege nke tugira twakabaye tutakiriho, ariko kuko imbabazi zawe zibiruta turacyariho muvyeyi, izina ryawe rihimbazwe. Tuhaye uyu mwanya wo kwiga ijambo ryawe, turakwinginze ngo dufashe, utubere umwarimu, utubere umuyobozi, uduhe impano y'umwuka wera ituma rifata mu ngingo zacu kugira ngo duhinduke nk'uko ushaka. Tubigusaba ibintu mu izina rya Yesu umukiza wacu, amen. Reka noneho abo dufatanirije hamwe dushingiye ku ndirimbo tumaze kwiga itubwira ko ibyanditswe byera bidufitiye akamaro cyane. N'ubundi muri uyu mwanya tugiye kuganirira hamwe ijambo ritubwira akamaro ko kwiga ibyanditswe byera. Muri uyu mwanya turaganirira hamwe akamaro ko kwiga ibyanditswe byera, kuko abantu bize bageze mu ishuri bazi gusoma, bize inyuguti, bize inyajwi, mu by'ukuri ntabwo ari igitangaza kubona bari gusoma. Bamwe bagasoma ibinyamakuru, abandi bagasoma ibitabo by'abacurabwenge, abantu bashobora gusoma ibitabo binyuranye bitandukanye, ariko ijambo ry'Imana niryo turi bwigeho cyane, twige akamaro karyo cyane cyane mu kuryiga, kuko birashoboka ko umuntu ashobora kwiga ibitandukanye nyamara ntabure kubivanamo akaga. Bityo rero ibyanditswe byera nibyo byonyine umuntu ashobora gusoma kandi akiringira ko nta kaga ashobora kubivanamo, kuko iyo dusomye Timoteyo cyangwa se urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, dusangamo akamaro ko kwiga ibyanditswe byera. Iyo ubyize bigenda bite, bigukoramo iki? Noneho urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 3 umurongo wa 16 haranditse hati, ibyanditswe byera byose, byanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose. Hari umumaro muremure ibyanditswe byera bitumarira, kuko bitubwiye ko ibyanditswe byera ni umwarimu, kuko bifite akamaro ko kwigisha umuntu. Icya kabiri, ibyanditswe byera byemeza umuntu ibyaha bye iyo yabyize, kuko ibyanditswe byera ni indorerwamo umuntu ashobora kwireberamo ahadatunganye, ahatameze neza kuri we akahabona, kuko ibyanditswe byera iyo ubyirebeyemo ubona ahadatunganye mu mico yawe cyangwa mu mibereho yawe ya buri munsi. Ibyanditswe byera rero byigisha umuntu, bimwemeza ibyaha bye, noneho biranamutunganya. Ibyanditswe byera bishobora kugutunganya, ndetse ibyanditswe byera bikaguhanira gukiranuka. Iyo bigutunganije bikanaguhanira gukiranuka, noneho bituma umuntu w'Imana abashyitsi, ibimukwiriye byose abifite. Ubwo ibyanditswe byera bifite akamaro karekare, bifite akamaro karekare, anariyo mpamvu Pawulo yandikiye Timoteyo mu rwandiko rwa mbere igice cya 4 umurongo wa 13 abwira Timoteyo ati, igice cya 4 umurongo wa 13 yamubwiye ijambo ryiza, aramubwira ngo ujye ugira umwete wo gusoma, ujye ugira umwete wo gusoma ibyanditswe byera, kuko yari azi umumaro wabyo. Aramukangura, aramubwira ati
ujye ugira umwete wo gusoma, kuko yarazi neza ko aramutse asomye umumaro wose uri mu byanditswe byera yawubona. Byanditswe byera byamwubaka, byanditswe byera byamugirira akamaro, byatumye amubwira ngo ujye ugira umwete wo gusoma. Pawulo ubwo yabwiraga Timoteyo ngo ujye ugira umwete wo gusoma, yaramukanguriye kwirinda akaga kaba mu kudasoma, kuko ibyanditswe byera byatubwiye ko byigisha umuntu, bimuvana mu bujiji, kuko iyo utize ibyanditswe byera ukomeza kubinjisha. Ubwenge bwose bubaho ushobora gufasha umuntu, kuko ibyanditswe byera ushobora kwigamo guhinga, ibyanditswe byera ushobora kwigamo korora, ibyanditswe byera ushobora kwigamo ubumenyi bw'isi, ukamenya ibijyaniranye n'imiterere y'isi n'uko ikora. Mbese ibyanditswe byera harimo ubumenyi bwinshi, waramutse ubyize ntabwo wabinjisha. Niyo mpamvu batubwiye ngo ibyanditswe byera bigira akamaro ko kwigisha umuntu. Pawulo rero akangurira Timoteyo ngo ajye agira umwete wo gusoma, asoma ibyanditswe byera, kuko iyo uri umukristo, iyo uri umuntu w'Imana, ariko ukaba uri umuntu w'Imana ntusome, cyane cyane iyo uri n'umubwiriza wigisha abandi, ushobora guhagarara imbere y'amateraniro ariko udasoma ibyanditswe byera, bitubwira ko ari icyaha. Dusomye mu gitabo cyitwa Ministere Evangelique cyangwa se umurimo w'ibwirizabutumwa, urupapuro rw'143, hatubwira neza ko ari icyaha. Ni icyaha guhangara. 243 ni icyaha guhangara kwigisha abandi. Baravuze ngo les prédicateurs qui veulent travailler efficacement au salut des âmes doivent s'appliquer à la fois à l'étude de la Bible et à la prière. Haravuze hati abagabura bashaka gukora bakorera agakiza k'imitima bagomba gusoma ibyanditswe byera kandi basenga. Ntibyashoboka ko ushobora kwigisha ibyanditswe byera neza utabyize, utasenze. Unabihangaye ukigisha ibyanditswe byera utasomye, utarabisomye, witwaje gusa kuzi gusoma, witwaje ko wize, nk'uko ushobora gusoma ibindi bitabo bindi, byanga bikunze hano haratubwira ngo nakaga, kuko mbere yuko wigisha usabwa gusoma, mbere yuko wigisha usabwa gusenga. C'est un péché que d'essayer d'enseigner la parole à d'autres alors qu'on néglige soi-même de l'étudier. Hano hati ni icyaha kugerageza kwigisha abandi kandi weho wirengagiza kwiga ijambo ry'Imana. Buriya niba ari ikintu gikomeye, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ni icyaha, ku buryo niba hariho ibyo wakwihana n'iki kirimo, kuko giteje akaga. Hari ibintu byinshi ushobora kugwamo cyangwa se ushobora guteza uramutse wahangaye kwigisha ibyanditswe byera utasenze kandi utasomye. Ndatanga urugero, ibyanditswe byera iyo utabisomye bwa mbere weho bikugiraho ingaruka, kuko bishobora kugutesha agaciro. Ndatanga urugero, bishobora kugutesha agaciro kuko wigisha ibyanditswe byera utabisomye ndetse utasenze, kuko iyo wigishije ibyo utasomye, imirongo ya Bibiliya ugapfa kuyihubukira utayinjiyemo, utarayinyuzemo, utarayisengeye, haba ubwo umwizera ashobora kukubaza ikibazo ukamwara kuko wabuze igisubizo, uri kwigisha ibyo weho utigeze usoma. Icya kabiri, abo uri kwigisha kuko utigeze wiga ibyanditswe byera ngo unasenge, nabo ubwabo bibagiraho ingaruka, bigusaba kubanza gusoma ugasenga, noneho wamara gusoma, wamara gusenga ugasoma ibyanditswe byera. Nyuma yo gusoma ibyanditswe byera ukabona ukigisha, kandi iyo utabikoze utyo ikibazo kijya kivukamo, iyo abizera bahombye wabigishije bagahomba, ejo bakongera bagahomba, ukwezi kugahita, iryo torero rirarwara. Rero mu gitabo cyitwa kubwiriza ubutumwa, urupapuro rw'164,
hari urugero rumwe tuhasanga muri icyo gitabo bavuze bati bari bavuze bati dukurikije uburebure bw'icyigisho cya mwene data Kano, nshobora kuvuga ko amaze igihe kinini ari iwe mu rugo kingana n'icyumweru ariko adasoma. Ubwo uyu nguyu wabivuze yararebye asanga Kano ari imbere y'amateraniro ari kwigisha rimwe kabiri, noneho amucishamo ijisho abona ko byanga bikunze atigeze asoma. Rero niho nababwiye ibyanditswe byera bitesha agaciro. Ushobora guhagarara imbere y'amateraniro rimwe kabiri ukanabigira akamenyero kuko wize gusoma, uzi inyuguti, uzi inyazwi, gusoma urabizi neza, uzi no kwandika, ariko bitewe n'icyo wiyiringiye weho cyangwa se n'icyo wizeye, wajya imbere y'amateraniro abo uri kwigisha bakakuburaho umwuka. Bityo bya bindi uri kwigisha byanga bikunze bakunyuzamwo amaso bagasanga ntiwigeze usenga, ntiwigeze usoma, maze ukabutaya agaciro. Uyu yaravuze ati d'après la dire du sermon de Kano, je peux dire qu'il a été uno ronta abusa de chez lui pendant la semaine. Hati nkurikije uburebure bw'icyigisho cya mwene data Kano, nshobora kuvuga ko icyumweru cyose cyarangiye ari we adasoma, nubwo ari kwigisha ariko atasomye. Di rende se fidèle, kandi ibyo byavuzwe n'umwe mu bo yabwirizaga. Ka ils sont étudiés avec souhait. Iyo uyu Kano yize icyumweru cyose akakigana ubwitonzi asenga, ces sermons sont d'une longue raisonnable. Usanga icyigisho cye kigiye umujyo umwe kandi uburebure bwacyo bugereranije. Il est impossible que ces auditeurs oublient les enseignements qu'il leur a donnés. Ikidashoboka nuko iyo ari kwigisha, burya ni ikidashoboka ko abari kumwumva abamuteze amatwi bibagirwa icyigisho yabahaye. Iyo rero atasomye ni ikibazo, kuko hepfo hari urundi rugero rw'umubwiriza ndetse rw'umugabura babajije uburebure bw'icyigisho cye, arasubiza ngo iyo nasenze neza ngacukumbura ibyanditswe byera nshobora kubwiriza iminota 30, ngo ariko iyo ntacukumbuye neza ariko narasomye ngo nshobora kwigisha isaha. Ikintu gitangaje yaravuze ngo mais quand je monte en chair sans aucune préparation, iyo ngiye ku ruhimbi imbere y'amateraniro ntarigeze nsoma na gato, je peux continuer à prêcher tout le temps que vous voulez. Nshobora gukomeza kubwiriza kuko nzi gusoma igihe cyose mushaka, n'amasaha 2 nkaba nayamara. Aha haba hari akaga, kuko washobora kubwiriza isaha igatambuka, 2 agatambuka, 3 agatambuka, icyuhavana weho n'umunaniro, kandi babandi wabwirije bagataha nta kintu batahanye. Biragaragara ko kwiga ibyanditswe byera bifite akamaro, kuko byungura iteraniro, bikuza bizera, ndetse weho ubwawe iyo wasomye ibyanditswe byera kandi ukaba uri kugaburira bizera, usibye kuba bizera bakunguka, nawe ubwawe ubyungukiramo, kandi ukaba ufite icyizere cyuko ibyo uri gutanga cyangwa igaburo uri gutanga abo uri kuriha baryakiriye. Bavandimwe, burya umuntu ashobora kuruhira ubusa akamara isaha, akamara 2 ngo ari kwigisha, ariko mu by'ukuri we yarushye ariko ari kuruhira ubusa. Niyo mpamvu mu gitabo cyitwa kubwiriza ubutumwa page ya 93 banditsemo ijambo rikomeye, baravuga ngo uyu muntu uhangara kwigisha ibyanditswe byera, haranditse hati le prédicateur qui s'aventure à enseigner la parole de Dieu alors qu'il n'en possède qu'une connaissance superficielle contriste le Saint-Esprit. Hano hati umugabura ugerageza kwigisha ijambo ry'Imana nyamara ariza amajyejuru kuko adasoma, yagiye imbere y'amateraniro atarasenze, atararyize, akajya yigisha ijambo ry'Imana, ariko kuko atabanje kuricengeza mu mibereho ye, ataryize, atariyunguruye mu bwenge, atarisengeye. Hano haravuze ngo uyu nguyu
kuko ari iz'amajyejuru ngo arakaza umwuka wera. Ngaka kaga ko kujya imbere y'amateraniro udasoma udasenga, mu by'ukuri birimo ingaruka ziteye ubwoba, kuko ntushobora kubana n'umwuka w'Imana. Abana n'umwuka w'Imana bigira ingaruka ndende. Ndagerageza kubaha ingero, ndabaha ingero, kuko iyo umwuka w'Imana muri kumwe agushoboza byose. Impano zose ni umwuka w'Imana uzikoresha mu itorero. Noneho iyo umwuka w'Imana mutagikorana, bitewe nuko iteka ryose ujya imbere y'amateraniro utarasomye ijambo ry'Imana, utararisengeye, icyo bikuzanira nuko umwuka w'Imana mutandukana nawe, akababara akarakara, ntukorane n'umwuka w'Imana. Hari abo byigeze bibaho. Turagerageza gusoma urwa kabiri rw'Abakorinto igice cyaho cya 3 umurongo wa 12, hatubwira amateka y'uburyo Mose yajyaga abana n'Imana, akaganira nayo, ibyiza byamuzaniraga n'ingaruka zigeze ziba igihe Mose yajyaga akora cyangwa se yakoze ariko adaherukana n'Imana. Haranditse ku murongo wa 12 hati, nuko ubwo dufite ibyo byiringiro tuvuga dushize amanga cyane, ntitumeze nka Mose watwikiraga mu maso he, kugira ngo Abisirayeli batareba iherezo rya bwa bwiza uko bwamushiragaho. Mose uyu biragaragara rwose ko yari umukozi w'Imana, ubana n'Imana, ndetse igihe yabaga ari kubana n'Imana, dukurikije uko dusoma igitabo cyo Kubara igice cya 12, ngo Imana yakoranaga nawe, yamufashaga gukemura ibibazo byinshi byarebaga itorero ry'Abisirayeli, ku buryo ibyabaga bikomeye kuri Mose igihe yabaga ari kumwe n'Imana byabaga ari ibintu byoroshye. Noneho mu gitabo cyo Kubara igice cya 12 haratwereka uburyo ikibazo cyavutse, ndetse kivuka kuri we Imana igikemura bitewe nuko we yabanaga n'Imana. Ariko hano ho nta gashimwe. Hano haranditse hati, igice cya 12 duhereye ku murongo wa mbere haranditse hati, Miriyamu na Aroni banegura Mose kubw'umunyetiyopiyakazi yarongoye, kuko yari yararongoye umunyetiyopiyakazi. Baravuga bati, nukuri Uwiteka avugira mu kanwa ka Mose Musa, twe nta tuvugiramo. Uwiteka arabyumva. Kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza urusha abantu bose bo mu isi. Uwiteka atungura Mose na Aroni na Miriyamu ati, nimusohoka aho muri uko muri 3, muze mu ihema ry'ibonaniro. Barasohoka uko ari 3. Uwiteka amanukira mu nkingi y'igicu, ahagarara mu muryango w'ihema ryera, ahamagara Aroni na Miriyamu, bombi baraza. Arababwira ati, nimwumva amagambo yanjye, niba muri mwe hazabamo umuhanuzi, mwiyerekwa niho Uwiteka nzamwimenyeshereza, mu nzozi niho nzavuganira nawe. Umugaragu wanjye Mose siko ameze, akiranuka mu rugo rwanjye hose. Uwowe tujya twivuganira n'akanwa kacu neruye, atari mu migani, kandi ishusho y'Uwiteka ajya yibona. Nuko niki cyabatinyuye kunegura umugaragu wanjye Mose? Uyu Mose yabanaga n'Imana, ku buryo ahangaha Imana yakemuye kino kibazo cyo kunegura, cyo kumuvuga nabi, kuko ubwiza bw'Imana bwari bumuriho. Imana itungura Miriyamu na Aroni, irababaza ati, nibiki cyabateye gukora iki cyaha? Ndetse kuvugana namwe nibyo, navugana namwe wenda mwiyerekwa cyangwa se mu zindi nzira. Atariko Mose we, imigambi yanjye, inama zanjye tunajya tuvugana atari mu migani. Aha niho hatwereka ko Mose koko, kuko ugiye mu Kuva igice cya 34 naho hatubwira ko Mose iyo yajyaga kubonana n'Imana bari kuvugana imbona nkubone cyangwa imbonanya, yahavanaga ubwiza bw'Imana bumwuzuyeho. Ikibazo gihari nuko batubwiye ngo nuko ubwo dufite ibyo byiringiro tuvuga dushize amanga cyane, ntitumeze nka Mose watwikiraga mu maso he. Aha rero Mose ntabwo ashimwe, kuko ubwo yajyaga kuvugana n'Imana yazanaga ubwiza, kandi ibibazo byari mu Isirayeli byajyaga bituma ayo mavuta yavanye ku Mana ashobora gushira, kuko yagombaga kujya mu manza z'abatumvikana,
yagombaga gukemura ibibazo byinshi byabonetse mu itorero, ariko kuko afite amavuta y'Imana mu by'ukuri ibibazo bikamworohera. Rero kwiga ibyanditswe byera unasenga bidufasha kurangiza neza ibibazo biri mu itorero, kuko uko kubana n'Imana gutuma Imana idusiga ubwiza, idusiga ubwiza, ikadutera kwiringirwa na bene data, ku buryo n'ijambo uvuze bitewe nuko wize ibyanditswe byera, Imana ikakwambika ubwiza bwayo, iryo uvuze rirumvikana kandi urisomye mu byo wiyigishije weho ubwawe mu ijambo ry'Imana. Aha rero harakomeye cyane, kuko Mose uyu ntabwo ashimwe, yatwikiriye mu maso ngo Abisirayeli batareba iherezo rya bwa bwiza uko bwamushiragaho. Twebwe ngo ubwo dufite ibyo byiringiro tuvuga dushize amanga, ngo tugomba guhora ku isoko tubana n'Imana, kugira ngo aho bwa bwiza tubukomora duhore tubuhakomora, duhore tubushyikira, twe gutwikira mu maso nka Mose. Kandi nta handi dukomora ubwiza bw'Imana ni ugusoma ibyanditswe byera tunasenga. Mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye babivuze neza mu cyigisho bise Les Écritures Notre Sauvegarde, banditsemo ijambo rikomeye, ni icyigisho cya 37 haratubwira hati, cyangwa se ibyanditswe byera n'ingabo idukingira, baratubwira bati l'étude de la Bible devrait toujours être accompagnée de prières. Haravuze hati kwiga Bibiliya iteka ryose bikwiriye guherekezwa n'amasengesho. Uramutse wize Bibiliya udasenga n'ubundi wabyica. Ubwo ugomba kwiga Bibiliya ariko usenga. Uko niko kubana n'Imana, niko gushyikirana nayo. Nk'uko Mose yajyaga abonana n'Imana ikamwambika ubwiza, uko niko nawe iyo usenga ukagira aho ubonanira n'Imana, mukaganira, ukicarana n'Imana, ukiga ibyanditswe byera, Imana ifite ibyiguhishurira mu mirongo ya Bibiliya, maze ukazashobora gukemura ibibazo bikomeye biri mu itorero. Ariko iyo utiga ijambo ry'Imana, iyo udashyikirana n'Imana, byanga bikunze hari ibibazo bimwe na bimwe bishobora kwiyadukiza mu itorero, kandi ntuzashobore kubikemurana mba, kuko utajya ushyikirana n'Imana ngo Imana iguhishurire imigambi yayo, iguhishurire uko ukwiriye kwitwara, kuko utiga ibyanditswe byera. Ibyanditswe byera ikindi bidufasha mu gitabo cy'Abaroma igice cya 15 umurongo wa 4 hatubwira akamaro gakomeye k'ibyanditswe byera. Ibyanditswe byera umurongo wa 4 uravuga ngo ibyanditswe kera byose byandikiwe kutwigisha, kugira ngo kwihangana no guhumurizwa bitangwa nabyo biduhesha ibyiringiro. Iyo ibibazo byavutse, umuntu yarwaye cyangwa yarwaje, aramutse adashyikiranye n'Imana ngo asome ibyanditswe byera asenge, yagwa mu bwihebe. Izuba ryacanye, amapfa kaza, ikirumbo kikaza, ntusome ibyanditswe byera ngo unasenge, mu by'ukuri wabura ibyiringiro. Abantu benshi bashobora kwiheba, abantu benshi bashobora kugwa mu kaga karemereye bitewe nuko badashyikirana n'Imana binyuriye mu kwiga ibyanditswe byera no gusenga. Impamvu abantu bose bahuye n'ibibazo, bahuye n'ingorane, iyo basomye ibyanditswe byera bakamenya akaga Yobu yahuye nako, bakareba abana yarwaje, bakabona abana yapfushije, bakitegereza uko imikumbi ye yanyazwe, amashyo ye yajyanywe, bakitegereza indwara yahuye nazo z'ibishute guhera mu bworo bw'ikirenge ukageza mu gitwariro, bakitegereza impaka zabaye hagati ye n'abari abavandimwe be yitaga ngo ni inshuti magara, bakitegereza ukuntu we n'umugore we batahuje. Ibibazo byose byabaye kuri Yobu. Iyo usomye ibyanditswe byera, ihumure riraza, ukavuga uti ntabwo nari nagira na kimwe cy'ibyo Yobu yahuye nabyo. Nta nubwo ari n'ibyo gusa, ahubwo hano Bibiliya iratubwira mu Bakorinto igice cya 10 naho haratubwira ngo ibyanditswe byera ni amateka. Haratubwira ngo ibyanditswe ni urwa mbere rw'Abakorinto igice cyaho cya 10 uhereye ku murongo wa 6
hatubwira ko ibyanditswe muri Bibiliya ni amateka adufasha kwiga cyangwa se kureba ubunararibonye bw'abandi, bityo bikatwubaka tukamenya aho dushinga ibirenge, tukamenya akaga baguyemo, tukamenya uko dushobora kugakira twakaguyemo cyangwa se uburyo dushobora kukirinda. Mbese ibyanditswe byera mu by'ukuri ni ingabo idukingira. Byanditswe byera mu gitabo cy'intambara ikomeye ntabwo ari ibyo gusa, batubwiramo amagambo akomeye bagira bati, ibyanditswe byera baranditse ngo n'ubundi ni cya cyigisho kitubwira ngo ibyanditswe byera ni ingabo idukingira. Banditsemo ijambo ryiza rikomeye bagira bati, nous avons armé une feuille de route signala tous les poteaux indicateurs de la voie qui mène au ciel. Bati dufite mu biganza inzandiko z'inzira zitwereka ibyapa biyobora abagenzi bagana mu ijuru. Nous sommes donc inexcusables si nous marchons sur disposition. Ntacyo kwireguza dufite nitugendera ku byiyumviro byacu. Iri jambo rishatse kutwereka ko ibyanditswe byera burya biturinda kuyoba. Ibyanditswe byera ntabwo bigarukiraho, ntabwo bigarukira kuturinda impaka gusa, kuko ibyanditswe byera byaturinda impaka ku muntu n'undi, ndetse kuko banatubwiye ngo ibyanditswe byera ngo bidushoboza kwihangana, twebwe ubwacu tukihangana. Iyo umuntu yihanganye, yahuye n'ibibazo, yahuye n'akaga, agasoma ibyanditswe byera, bishobora kumurinda imanza. Nk'urwa mbere rw'Abakorinto 6:7, usoma ibyanditswe byera harakubwira hati mumaze kubonekaho n'icyaha kuko muburana musubiranamo. Ibyanditswe byera rero biguhumuriza bikubwira ngo ni iki gituma utahitamo guhuguzwa, wenda wahemukiwe n'ibimenyetso bihari, ariko kugira ngo urinde itorero, urinde ku itorero rya sandara cyangwa ryazamo imivurungano, ahasigaye ibyanditswe byera bikakwigisha ko ukwiriye gushinyiriza ukihangana ugahara nubwo ibimenyetso waba ubifite, maze ibyanditswe byera ngo bikazana ihumure mu mutima nubwo ibibazo byaba bihari. Noneho ibyanditswe byera biturinda no kuyoba, biturinda kuyoba, ndetse baratubwiye ngo ntacyo kwireguza dufite nituramuka tugendeye ku byiyumviro byacu. Ubwo wenda ndagerageza gutanga urugero. Ibyanditswe byera bisobanuzwa ibyanditswe byera bindi. Ayo ni amagambo yanditse hano mu gitabo cy'intambara ikomeye, ngo imirongo ya Bibiliya iyo tuyisomye ngo tukamurikirwa n'umwuka w'Imana, ngo imirongo ya ridadi turayumva neza, ukayisobanurira abandi ariko nawe wamaze kuyumva. Icya kabiri, imirongo yari yoroshye nayo mu by'ukuri tukayinyuramo tuyumva neza. Uko niko ibyanditswe byera bidufasha, Mwuka Wera akatuyobora. Kandi ikibazo gikomeye ni uko iyo turi kwiga ibyanditswe byera gutyo ntitugendere ku byiyumviro byacu, biturinda kuyoba. Ariko iyo twayobye dusoma imirongo y'idadi. Ndagerageza gutanga urugero nko mu gitabo cy'ibyahishuwe hari imirongo tujya tugeraho ikabidadi, udafashe umurongo ngo uwunge ku wundi, kuko byanditswe byera bisobanuzwa ibyanditswe byera bindi. Iyo tugeze ku nyamaswa, byanditswe byera icyo bitumarira, biratwereka ngo inyamaswa ni iki, waba utabizi. Ubwo niba dusomye inyamaswa mu byahishuwe, dukomeza gusoma tugacukumbura, wajya muri Daniyeli bakakubwira ngo izo nyamaswa nini uko arenye nibo bami bane bazaduka mu isi. Ubwo ukabusobanukiwe na za nyamaswa icyari cyo. Iyo ugendeye ku byiyumviro byawe rero uba uhuye n'akaga. Icya kabiri, iyo tugeze ku gishushanyo cyangwa se ku kimenyetso cyangwa ku mubare, abantu benshi aha barayoba bakaba bagwa no mu byiyumviro byabo. Ugasanga bamwe cya kimenyetso bakitiranije n'urukingo, abandi ntibagifata telefone, bati byanga bikunze iyi nyamaswa izaducakira inyuriye muri telefone. Ubundi nabwo bakanga gufata indangamuntu. Nyamara iyo usomye mu byaduka byo mu minsi y'imperuka ku rupapuro rwa 21 ho haravuga ngo ikimenyetso cy'inyamaswa ntabwo gihinduka, kiruko cyavuzwe ko kizaba.
ubwo rero iyo usomye ibyanditswe byera ukamenya ikimenyetso bikurinda kugwa mu bwaka kwibwira ngo burya ndamutse ngiye kwikingiza naba mfashe cya kimenyetso cy'inyamaswa. Abantu benshi rero ugasanga bataye imiryango yabo, bataye ingo zabo, bari kwambukiranya imipaka y'ibihugu, ariko ikintu baba bazize ni ukutiga ibyanditswe byera, kuko ibyanditswe byera ni umurinzi ukwigisha ukagushyira ku murongo. Mu bugorozi uko ubugorozi bwahanuwe, ibyanditswe byera bitubwira neza ko ubugorozi Imana yateganije neza ko nta kwibeshya, ko abazaba bari mu murongo w'ubugorozi bagomba kwishingikiriza ku byanditswe byera, ntibishingikirize ku nama z'abahanga cyangwa se ku myanzuro y'inama zateranye, ku buryo bavuze ku rupapuro rwa 839 nani muri cya cyigisho baranditse ngo Dieu aura cependant sur la terre un peuple qui s'attachera à sa parole, ngo Imana izaba ifite ku isi ubwoko bwihambiriye ku ijambo ryayo, qui en fera la pierre de toucher de toute doctrine. Iryo jambo ry'Imana ngo bazarihindura ibuye bapimisha inyigisho yose. Ubwo ibyanditswe byera biturinda kuyoba. Mbarangiye akayira nuko abantu basiganye ku mirongo, burya nta kindi kibimara ni ibyanditswe byera, bakiranurwa n'ibyanditswe byera, kuko baricara bagasoma ibyanditswe byera bakagereranya imirongo n'indi, bikabafasha kumva cyangwa se bikabafasha gukemura ikibazo bo ubwabo bari bafite. Noneho ibyanditswe byera bifite akamaro gatangaje. Bavandimwe, ibyanditswe byera bifite akamaro gatangaje. Iyo dusomye igitabo cyitwa Ibihamya ku bapasitoro, ho hanaturangira ibintu bikomeye, kuko batubwira amateka y'abatubanjirije, uburyo bajyaga basigana ku mirongo, igihe bageze ku murongo ukababera idadi, umwe akawumva ukwe undi akawumva ukwe, ngo aho kugira ngo bibateranye cyangwa se bibashwanishe, ngo byabasabaga ko basenga. Barasengaga bagacukumbura ibyanditswe byera, bagahura ya mirongo bakayishyira hasi, bakayiga banasenga, Imana ikabaha igisubizo. Ngo niyo byabaga ngombwa ko igisubizo batakibonye, mu by'ukuri ibyanditswe byera amateka tubwira ko baratahaga. Bamara gutaha ngo bakagenda bagiye gucukumbura ibyanditswe byera, kuko niho hagombaga kuva igisubizo. Buri wese iwe asenga, undi asenga, kandi ngo bahanaga ibitekerezo, bakavuga ngo iyi ngingo ubwo tutarayibonera igisubizo kandi tukaba tutari kuyumva kimwe, buri wese natahi wajye gusenga, undi atahi wajye gusenga, ngo bakanoganya umunsi bazongera guhuriraho kugira ngo ya ngingo bongere kuyiga bundi bushya, buri wese azanye igisubizo yavanye mu byanditswe byera. Ngo birindaga kwigisha kuri iyo ngingo igihe batarayibonera igisubizo. Buri wese agatahiwe agasoma anasenga, undi agatahiwe agasoma anasenga. Uko gusenga basoma ibyanditswe byera bakazongera guhura, ariko igisubizo cyabonetse. Nguwo umumaro wo gusenga. Ibyo bikabarinda kuyoba, ku buryo mu gitabo cy'Ibihamya umuzingo wa 2 ho hatubwira amagambo meza kandi akomeye, ari kuvuga ngo niyo ingingo twaba tumaze igihe tuyemera nk'ukuri cyangwa tuyizera nk'ukuri, ngo reka tujye tuyingonganisha n'amategeko n'ibihamya. Ubwo bishaka kutubwira ko dusabwa guhora dusenga kandi dusoma. Mu by'ukuri ukuri twarakwemeye kandi tukugendamo tunakubwiriza, ariko bikanadusaba gusenga dusoma kugira ngo ibyo bizaturinde kuyoba. Benshi nicyo gituma bagiye bagwa mu bwaka, bitewe nuko bagendera ku byiyumviro byabo. Buri muntu akazana igitekerezo, benshi bakayoboka cya gitekerezo bakiroha mu bwaka. Undi nawe akazana igitekerezo, abandi bakakigenderaho bakiroha mu bwaka. Bityo abantu bagacagagurikamo ibice bitabarika. Iki byanditswe byera bitumarira rero nuko biturindira mu bumwe. Umuntu yaba afite urujijo, tugasoma ibyanditswe byera bikatubera igisubizo ku ngingo abantu batari guhuzaho cyangwa se batari kumva neza. Bavandimwe, ibyanditswe byera ni ingenzi. Mu gitabo cy'intambara ikomeye banditsemo amagambo meza akomeye. Reka dusome
iki cyigisho n'ubundi kitubwira ko ibyanditswe byera aro ingabidukingira baranditse bati le premier et le plus important devoir de tout être raisonnable c'est d'apprendre par l'écriture ce que la vérité. Hano hati inshingano yibanze kandi y'ingenzi y'umuntu wese utekereza nukwemera kwigishwa n'ibyanditswe byera. Bifite akamaro. Ushaka kunguka, ushaka kuba umunyabwenge, ushaka kwirinda kuyoba, wakwiga ibyanditswe byera. Ngo ikintu cy'ingenzi kandi kibanze mbese ni inshingano yagukomeza, inshingano yakurinda kuzayoba ni ukwiga ibyanditswe byera. Harakomeje hati c'est de marcher dans la lumière. Burya kwiga ibyanditswe byera niko kugendera mu mucyo. C'est d'encourager ses semblables à faire de même. Kandi nugukomeza bene se ngo mbese byanditswe byera bituma tujya dukora bimwe. Abari mu majyepfo, abari mu majyaruguru, abari iburasirazuba, abari mu bihugu by'ibunaka, mbese ibyanditswe byera birinda abanyarwanda, bikarinda abaganda, bikarinda abarundi, bikarinda abari mu Buraya, bikarinda abari muri Amerika kuzakora ibyabo. Kuko turamutse tudasomye ibyanditswe byera, tudahura ngo tubicukumbure kandi dusenga, bamwe bajya barakora ibyabo, abandi bagakora ibyabo. Ngo ariko kugira ngo tugire ubumwe, twizere kumwe, dukore bimwe, ngo tugomba gusoma ibyanditswe byera. Hano harakomeje hati ibyanditswe byera biranadukomeza. Nous devons chaque jour étudier la Bible avec diligence. Tugomba buri munsi kwiga dusoma ibyanditswe byera kandi tubyitondeye. Nous arrêter avec souhait sur chaque pensée et comparer les versets entre les versets. Twagera ku ngingo cyangwa ku gitekerezo tukagitindaho tugereranya imirongo n'indi kugira ngo hatazagira umuntu wadukanya ibishya by'ibitekerezo bye bwite, ku buryo nubwo yabizana bisomye muri Bibiliya akwiriye kubiha ubusobanuro, kuko batubwiye ngo comparer les versets entre eux, maze imirongo tukajya turayigereranya n'ibindi, kuko ibyanditswe byera bisobanuzwa n'ibyanditswe byera bindi. Nta muntu uzanye igitekerezo cyangwa ubusobanuro bw'ikiyumviro kibonetse kuri we, ahubwo yazana umurongo agashaka undi uwusobanura, ibyo bikarinda abantu kuyoba. Harakomeje hati tukagereranya imirongo n'indi kandi tubifashijwemo n'Imana ngo tuzagira ubumenyi buhanitse sans perdre, mbese nta tuzagira ubumenyi buhanitse tudafite ubwoba bwo kuzatakara cyangwa kuyoba. Buriya ibyanditswe byera bifite akamaro kanini. Dusubiye tugarutse aho twahereye, kuko batubwiye ngo bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Nta muntu binjiji yiga ibyanditswe byera. Bwa mbere nkuko twari twabibonye, ushaka kumenya guhinga neza wiga ibyanditswe byera. Ushaka kumenya korora, ibyanditswe byera birakubwira ngo umunyabwenge yita ku mikumbi ye, bikakwereka uko uzorora. Ibyanditswe byera waba ushaka kwigisha bikakwigisha uko uziga nuko uzigisha. Waba ushaka gukora imishinga runaka cyangwa se waba ushaka kubaka, bikakubwira ko ukwiriye gucukura ukarema umusingi neza kugira ngo imivu nitemba inzu yawe itaza. Mbese nta muntu wiga ibyanditswe byera ushobora kubinjisha. Ibyanditswe byera ushobora kubyiga ukazava muri agronome, ushobora kubyiga ukazavamo uri veterineri uzi ibijyaniranye n'iby'amatungo, ushobora kubyiga ukazavamo uri engineer kuko wize ibintu bya engineering, cyangwa se ibyanditswe byera ushobora kubyiga ukavamo uri umufundi uzi kubaka cyangwa se n'ibindi. Ibi byose ibyanditswe byera ngo bifite umumaro wo kwigisha umuntu. Niyo ugeze mu bijyaniranye na ekonomi, uburyo umuntu akwiriye kuzigama, akamenya uburyo, mbese iyo wiga ibyanditswe byera wiga neza uko Yosefu yasobanuriye Farawo inzozi yari yarose, akamwereka uburyo akwiriye guhunika yubatse ibigega kugira ngo igihe azaba ari mu kaga, ari mu ngorane, bya bindi yazigamye bizashobore kumutunga. Ibyanditswe byera bitwigisha kuzigama. Mbese mu by'ukuri uramutse wize ibyanditswe byera byakwigisha byinshi. Nta muntu wigiye ku byanditswe byera ngo azabinjishe. Icya kabiri,
nuko batubwiye ngo ibyanditswe byera bigira umumaro wo kwemeza umuntu ibyaha bye. Iyo umuntu yananiranye, iyo umuntu atumva, kuko ibyanditswe byera ari indorerwamo. Imirongo y'ibyanditswe byera niyo iguhishurira ubupfapfa cyangwa ubugoryi bwawe. Wasoma cyangwa wasomerwa ibyanditswe byera maze ukamenya aho wanyereye. Umwuka wera, imirasire y'umwuka wera igahinguranya umutima bikomotse mu byanditswe byera, maze ukavuga ngo ni iki nakora kugira ngo nkizwe. Iyo maze gutaka ugira uti ni iki nakora kugira ngo nkizwe, aho ibyanditswe byera byongera kuguhishurira intambwe watera kugira ngo ugere ku gakiza. Maze binyuriye muri izo ntambwe umunyabyaha atera kugira ngo agere ku gakiza, ukaba usingiriye gutsindishirizwa guterwa no kwizera, maze ukabarwaho gukiranuka kwa Kristo, ukambara ikanzu ye bitewe n'ibyanditswe byera, kuko ngo bigira umumaro wo kwemeza umuntu ibyaha bye, ikindi bikagira umumaro wo kumutunganya. Ubwo ibyanditswe byera iyo umaze kubabarirwa bikurangira akayira uzanyuramo ko kwezwa, kugira ngo ahari utazongera guhemukira umwami wakubambiwe. Noneho ibi byanditswe byera ngo bikagira umumaro wo kugenda biragutunganya, kuko bigenda birakosora imibereho yawe, imyitwarire yawe, imico yawe. Ibi byose bikagenda imirongo ya Bibiliya ikagenda iragukosora, ikwereka aho ushinga ibirenge kugira ngo udatandukana n'umwami wawe. Ikindi ngo kandi ibyanditswe byera bigira umumaro wo kumuhanira gukiranuka. Ubwo waba watandamye, waba wakosheje, noneho n'ubundi ngo nta kindi kigukebura kugira ngo usubire mu kayira ko gukiranuka, ngo ibyanditswe byera nibyo byongera kukugarura, ngo burya wari wacyamye, wari watandamye, noneho garuka usubire mu nzira, ugasubira mu nzira yo gukiranuka, ukaromboreza bitewe n'imirongo y'ibyanditswe byera. Ibyanditswe byera bifite umumaro munini, ku buryo batubwiye ngo kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose, ngo akore imirimo myiza yose. Ubwo kugira ngo uzashyike ugere ku rugero rw'igihagararo cya Kristo, ndetse uzashobore gukora imirimo myiza yose, nuko ubiyoborwamo n'ibyanditswe byera. Ni ukuvuga ngo udasoma wagira ingaruka nyinshi. Ndongera nse n'ubisubiramo, udasoma wayoba, udasoma wananirwa gucyaha, kuko nibyo gucyaha ntiwabibona. Kandi unacyashye ariko udasoma, ntabwo wagira igikundiro. Kugira ngo ucyahe kandi byemere, bisaba kuba usoma kandi unasenga Imana ikabigufashamo, kuko gusoma bisaba kuba wasenze. Nyuma yo gusenga, imirongo y'ibyanditswe byera ikakwereka inzira nziza yo gucyaha, ariko uzi n'uwo ugiye gucyaha n'umwanya uri bumucyahemo. Hirya y'aho ngaho ibyanditswe byera binatwereka uburyo dushobora gukiranura, ukamenya ngo bariya ngiye gukiranura ntabwo ndi butaheyo, ndi burara aha ngaha. Kandi uko gukiranura, ngo uko imirongo yatubwiye, ngo Mose yajyaga bibamo ngo bikamunyaga ubwiza, kuko batubwiye ngo ntitumeze nka Mose watwikiraga mu maso ye ngo Abisirayeli batareba iherezo rya bwa bwiza. Kandi ubwo bwiza yabuvanaga ku Mana. Imana rero yamwambika ubwiza bigatuma ashobora kuyobora Abisirayeli neza. Ubwo bwiza nibwo yagombaga guhora avomaho buri munsi, kugira ngo byibura Abisirayeli bamubone yambaye kwa kurabagirana na bwa bwiza yakomoye ku Mana. Uko niko ubwo ibyanditswe bitubwiye ngo ntitumeze nka Mose, dusabwa guhorana n'Imana intambwe ku ntambwe, yaba mu masengesho, yaba no gusoma ibyanditswe byera, kugira ngo ahari nituba twagiye no gukiranura tuzagende dufite ubwiza bw'umwami wacu. Ikindi nuko ibyanditswe byera iyo utabyize n'ibyo kwigisha ntubibona, kabone nubwo waba uzi gusoma, nibyo koko wajya imbere ugasoma. Ariko igitabo cy'ibihamya umuzingo wa mbere, tekereza ko ari paje ya 604, haravuga ngo iyo utasomye ibyanditswe byera ngo ariko ugahangara kubyigisha abandi, ngo uba ugiye gutura ituro rya Kayini. Mbese ibyanditswe byera ukwiriye kubanza gusenga, ukabyiga, wamara kubyiga ukabona ukajya kubyigisha abandi. Iyo ubyigishije abandi rero,
nibwo ubutuye ituro ryemerwa n'Imana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, uryigisha wambaye ubwiza bw'Imana. Abizera ukaba uri kubuhira ku isoko y'amazi y'ubugingo, kuko uri kumwe n'Imana. Mbese gusenga no gusoma, Imana iguhishurira neza uko abizera baramutse. Imana nibizi uko baramutse, ikaguhishurira uko baramutse, yamara kuguhishurira uko baramutse, ikaguha n'igaburo irivanye mu byo wasomye, riberanye neza nuko abizera baramutse. Mu gitabo cya Luka harabitubwira neza ko burya tudakwiriye guhagarara imbere y'amateraniro cyangwa se kudasoma bishobora kudushyira mu mwanya utari mwiza. Luka igice cyaho cya 11 umurongo waho, reka duhere ku murongo wa 5. Haranditse hatarababwira ati, ninde muri mwe ufite inshuti wayisanga mu gicuku akayibwira ati, inshuti yanjye nzimanira imitsima 3 kuko inshuti yanjye impingutseho ivuye mu rugendo, none nkaba ntafite icyo kuyizimanira? Uwo munsi akayisubiza ati, windushya, namaze kugarira ndaryamye n'abana banjye nabo nuko sinshoboye kubyuka ngo nyiguhe. Ndababwira yuko nubwo atabyukijwe no kuyimuhera ko ari inshuti ye, ariko kuko amutitirije biramubyutsa amuha ibyo ashaka byose. Ni ukuvuga ngo iyo dushatse kuyobora, iyo dushatse kubwiriza, iyo dushatse kwigisha, ntabwo tuba dufite ibyo guha abo tugiye kwigisha. Uramutse ushatse kujya imbere yabo ugiye kwigisha utarasomye, utaringinze Imana ngo guhishurire abo ugiye kwigisha abaribo n'igaburo ugiye kubaha, mu by'ukuri wahura n'ikibazo, kuko wakwigisha cyangwa watanga indyo itaberanye nuko baramutse. Ibyo rero amaherezo abizera bakazarwara, amaherezo itorero rikazapfa. Bivuye kuki? Iteka ryose uba mu kazi, wirirwa mu mirimo itandukanye, byagera ku isabato utarigeze usenga, utarigeze usoma, bitewe nuko wenda wize inyajwi n'inyuguti, ukumva ko urajya imbere y'amateraniro ukigisha. Ibyo rero akagubamo, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nibyo ko kujya imbere, ariko ukaba ugiye gutanga igaburo utazi neza abo ugiye kurigaburira niba riri bushobore kububaka. Iyo rero utanze igaburo, abo uri kugaburira ritari bububake, ritari bamare amakene bafite, amaherezo igikurikiraho n'ukurwara. Mbese n'ukuvuga ngo ni nko kugaburira umwana ukamuha indyo, ejo ukamuha indyo, n'ejo bundi icyumweru kigashira, ukwezi kugashira, ndetse n'umwaka. Ariko iyo uwo mwana uri kumugaburira utazi imiterere ye, udahindura igaburo, upfa kumuha ibyo ubonye, amaherezo wa mwana arwara bwaki. Uko niko iyo tudasoma, tudasenga, amatorero tujya tubwiriza, bitewe nuko tutazi uko yaramutse n'amakene afite, bitewe no kutabana n'Imana, ya matorero ararwara, amaherezo akazapfa mu by'umwuka. Ahasigaye ukazasanga igikurikiyeho ni ukujya gukiranura gusa, kujya gukiranura, ugasanga amatike arahacikiye, kandi ikintu cyabiteye rukumbi ni ukudasoma. Ikibazo cyakagombye gukemuka mu minota 5, wenda umuntu asomye umurongo wo muri Bibiliya, ariko bitewe nuko abantu barwaye, bapfuye mu by'umwuka, ugasanga ikibazo gitwaye ukwezi, gitwaye umwaka, ariko nta handi cyakomotse, ari uko abagize iryo torero ntabwo bigeze bigishwa gusoma ibyanditswe byera kugira ngo babivanemo ibisubizo by'ibibazo bafite. Ndetse niba hari n'ibibazo bihari, ibyanditswe byera bibigishe kwihangana, kuko mu mirongo y'ibyanditswe byera dufite inararibonye z'abagiye bahura n'ibibazo nk'ibyacu, ariko ibyanditswe byera bikatubwira ko bihanganye kandi amaherezo bakanesha. Rero ibyanditswe byera ni intangamugabo itwemeza ko nubwo twahura n'ibibazo 1000 hari ababibanjemo, kandi hirya y'ibyo bibazo bagiye banesha, bityo natwe ko dushobora kunesha. Ibyanditswe byera bikatubera ihumure. Ikindi nuko ibi byanditswe byera bitubwira ko amatorero ashobora kurwara ndetse akanapfa, bitewe nuko tuyagaburira indyo itariyo. Rero dusabwa kwiga ibyanditswe byera,
dusabwa gusenga kuko ibyanditswe byera bifite akamaro kenshi. Nitudasenga ngo twige ibyanditswe byera, amatorero azahora mu bibazo byinshi kuko ntago yigeze akura, ahubwo yararwaye. Kandi iyo amatorero yamaze kurwara, igikurikiraho ni ukujya arahamagara gusa, aho guhamagara ngo muze mutugaburire iyi ndyo turayikeneye, ahubwo bagahamagara bavuga bati muze mudukiranure. Nuko gukiranura bigahinduka idadi, ibyo bikarushya abagaragu b'Imana, aho bakagombye kubwiriza igihe bakakimara bari gukiranura gusa. Nyamara mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze ho hanatubwira ko abagaragu b'Imana batari bakwiriye kongerwa umutwaro cyangwa se uburemere nubwo bwaba bungana nibaba, kuko ababamarira imbaraga byanga bikunze ngo Imana icyo gihe babatayeho izakibaryoza. Mureke byanga bikunze tubane n'Imana dusoma dusenga, kandi uko kwiga ijambo ry'Imana no gusenga byanga bikunze bizatuma twambara ubwiza bw'Imana. Icyo ni kimwe. Nitumara kwambara ubwiza bw'Imana bizadushoboza gukemura ibibazo byose duhura nabyo, byaba ibyacu mu buzima busanzwe tuzashobora guhangana nabyo kandi twihanganye. Icya kabiri, byaba ibibazo byo mu matorero dufite inararibonye y'uburyo tuzajya turabikemura kandi twihanganye, cyane ko dufite ubwishingizi bw'uko uwabanye n'Imana asenga kandi asoma, nk'uko Imana yatunguye Miriyamu na Aroni, uko niko Imana izajya irarangiza ibibazo ivuga ngo abangaba mbana nabo buri munsi, bityo ikaturengera kuri buri ntambwe y'ikibazo twahura nacyo cyose. Ikindi nuko ibyanditswe byera, ijambo ry'Imana ritubwira ko bizadukuza kugira ngo tuzaba abakozi bakwiye, ngo rizaduhanira gukiranuka. Bwa mbere rizatwemeza ibyaha byacu tubyemere, nitumara kwemera ibyaha byacu rizatuyobora mu kayira ko gukiranuka, tumenye ukuntu twabikira. Nitumara kubikira tugira ubwishingizi bw'uko twamaze gutsindishirizwa, nguko gukura tuzakora umurimo w'Imana kandi dukiranuka neza. Ariko ibyo ngibyo ngo bizakomoka mu byanditswe byera. Mureke Imana idushoboze gushyikirana nayo muri buri kantu, ariko ngo ntaho bizakomoka usibye mbese ngo le premier et le plus important, mbese ikibanze kandi cy'ingenzi umuntu wese ufite ubwenge akwiriye kwibandaho ni ukwiga ibyanditswe byera, kuko ibyo bizaturinda muri ubu buzima n'ubuzima bw'iby'umwuka, ntituyobe ahubwo tugakura tukazagera ku bugingo buhoraho. Reka Imana ibidufashemo, duhe umwuka wayo atwumvise ko ibyanditswe byera ari byo bizatugeza kuri byinshi, kandi tukazabona ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu.